Oh yes, oh yes. Ngiki cya gihe twongeye kukigeramo rero, cya gihe cyiza cyane, cya gihe abantu benshi bakomeje bansaba, bambaza ku kibazo cy'umugore uri mu mihango cyangwa se umugore ufite igihe cy'uburumbuke. Yes, ni igihe umuntu ashobora kubara iminsi y'ukwezi kwe. Iki ni cyo kiganiro tugiye gukurikirana kuri uyu mwanya no kuri aya masaha. Mbahaye ikaze mwese, ndabakunda. Oh yes, ndagira ngo duhere kuri bimwe mu biribwa ukwiye kurya mu gihe uri mu mihango. Ndabwira we mukobwa cyangwa se mugore kugira ngo uzabashe kugira ubuzima n'ubundi bunejejwe n'imibereho yawe, uko ugomba kwitwara ndetse n'ibyo ugomba kurya. Oh yes, hariho benshi usanga batabasha kurya indyo zuzuye, kandi indyo zuzuye bazihorana mu mago, bazihorana mu ngo zabo, ariko ndagira ngo turebere hamwe indyo esheshatu zitandukanye ukwiye kujya witaho mu gihe uri mu mihango. Yes, icya mbere arimo kunywa amazi ahagije bifasha umubiri muri byinshi, harimo guhorana amahumbezi. Icyo ni icya mbere, kutagira umwuma n'ibindi. Mu gihe cy'imihango ni byiza kunywa amazi menshi kandi ahagije. Icya kabiri dukurikijeho ugomba kwitaho mu kugira ngo imihango itaba yakubangamira cyangwa se ngo ube waribwa. Yes, kunywa yawurute ariyo bita yogurt ifasha igogora gukora neza, bityo mu gihe cy'imihango ugatandukana n'ibibazo bitandukanye bishobora gufata ibice bimwe na bimwe by'urwungano ngogozi. Yogurt rero mu byumve bagore bakobwa, bimwe bitazajya bibacanga cyangwa se ngo bibagore, kandi byinshi mubihorana. Nibyo bimwe ugomba kwitaho kandi bikagufasha kugira ngo ukomeze ugubwe neza. Reka tugere ku cya gatatu, ikiribwa cy'ingenzi. Harimo imboga nyinshi cyane cyane izifite ibara ry'icyatsi. Ni ingenzi kuko zikungahaye ku myunyungugu ifasha mu gukora no kugabanya uburibwe mu gihe cy'imihango. Ubwo rero imboga z'ibyatsi ntimukazisuzugure, ni nziza cyane cyane ko imboga z'urwatsi zikungahaye mu bintu byinshi. Rero mujye muzitaho kugira ngo zibashe kubafasha mwe muri mu mihango, abakobwa abagore, ni bwembwe ndimo kubwira, kugira mutazajya muyoberwa ati dukora iki, ugasanga umuntu yiriranwa umushiha, ugasanga umuntu yiriranwa umujinya, kandi mu by'ukuri yagakwiye kugira ibyo akoresha ngo bigabanuke. Alright, reka tugere ku cya kane. Yes, icya kane, ibishyimbo n'amashaza nabyo ni ingenzi cyane kuko bikungahaye kuri fibre zifasha mu kurinda ikibazo cy'impatwe gikunze kwibasira abagore n'abakobwa batari bake mu gihe cy'imihango. Rero ibishyimbo, amashaza murabibona buri mwanya. Abagore n'abakobwa bari mu mihango mugomba kubikoresha kugira ngo bibashe kubafasha mugubwe neza. Right, ni byiza cyane, ni byiza cyane. Dusigasire ubuzima bwacu maze dukomeze tubeho ubuzima buzira umuze. Icya gatanu, kurya amafi ya salmonella biba byiza cyane mu gihe uri mu mihango. Aya mafi ni meza cyane, mugomba kuyakoresha. Icya gatandatu, kurya imineke ndetse n'inanasi. Imineke n'inanasi abakobwa bari mu mihango igomba kubafasha, ndetse mukayirya ku bwinshi. Yes, bikungahaye kuri
manganese ifasha amaraso gutembera neza mu mubiri. Mu gihe cy'imihango ni byiza kubirya ku rugero rwo hejuru kuko bifasha amaraso gutembera neza mu mubiri. Rero mukoresha inanasi, imineke mu gihe muri mu mihango, bizajya bibafasha kugira ngo mukomeze mugubwe neza kandi imijinya n'imishiha byose bigabanuke. Rero none usanga kenshi abana, abakobwa cyangwa se ababyeyi bamwe na bamwe batabasha kwigisha abana babo ngo babigishe igihe cy'uburumbuke bwabo, bamenye kubara amezi yabo. Uyu mwanya nongeye kugaruka, noneho tukiva kuri ibyo biribwa, ndagira ngo mumenye neza imibarire uko ushobora kubara amezi y'uburumbuke, igihe ushobora gusama inda ni ryari. Wowe mukobwa, wowe mugore, wowe ukurikiye ikiganiro, kora subscribe, comment, like na ukore comment kugira ngo menye ibibazo bigiye bitandukanye, ari byo tuzajya dukomeza tuganiraho mu buzima bwa buri munsi, bibashe kubafasha. Ni shata mu kazi mukomeje gukurikirana. Alright, reka tugaruke dukomeje kubagezaho ibyo biganiro. Rero dukomereje ku bibazo benshi bagenda batubaza kenshi, reka dutangire ku bibazo bagenda batubaza. Ese igihe cy'uburumbuke ni iki? Igihe cy'uburumbuke ni igihe kimara iminsi inyuranye bitewe n'imiterere n'imikorere y'umubiri w'umukobwa cyangwa umugore. Kikaba ari igihe aba ashobora gusama aramutse akoze imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi adakoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro. Ibyo byose barabizi, nicyo gihe umuntu ashobora gusama. Ese umuntu ari mu mihango yatwita? Umuntu uri mu mihango yatwita? Ibyo byose ni ibibazo abantu bagenda bibaza. Yego rwose birashoboka. Aramutse agira igihe cy'uburumbuke gihera nko ku munsi wa 4 kandi imihango akayimaramo wenda iminsi 6, urumva ko umunsi wa 4 wagera akiri mu mihango. Aho rero yasama aramutse akoze imibonano mpuzabitsina idakingiye kandi akaba adakoresha uburyo bwo kuboneza urubyaro. Rero ubibaze neza, ugomba kwirinda kuko uri mu mihango wasama. Alright. Ese kujya mu mihango 2 mu kwezi si ikibazo? Oya rwose si ikibazo. Ukwezi k'umugore kutandukanye cyane na kwa kundi ko kuri kalendari. Gusa kwifashisha uko kuri kalendari kugira ngo tubare uko umugore, ugomba rero kwifashisha na kalendari kugira ngo ubashe kubibara neza. Right. Rero dufashe urugero rw'umugore ugira ukwezi kw'iminsi 26, najya mu mihango ku itariki 2 z'ukwa munani, azongera ayigemo kuri 28 z'ukwa munani nanone. Reka mbasubiriremo. Dufashe urugero rw'umugore ugira ukwezi kw'iminsi 26, najya mu mihango kuri tariki 2 z'ukwa munani, azongera ayigemo kuri 28 z'ukwa munani nanone. Bizaba ikibazo ayigiyemo hatarashira byibuza iminsi 21 uhereye ku munsi yagiriye mu mihango iheruka. Aho nibwo barebwa indi mpamvu yabiteye.
nibwo harebwa indi mpamvu yabiteye. Kutayijyamo nabwo udatwite birashoboka bitewe ahanini n'uburwayi butuma imisemburo imwe n'imwe idakorwa, guhindura uko wari ubayeho, imirire se n'ibindi. Ibyo nakomeje mbabwira hejuru, n'imirire ishobora gutuma umuntu atajya mu mihango. Rero kurikiza imirire navuze hejuru, maze iragenda nayo igufasha kugira ngo umubiri wawe ukomeze umererwe neza. Ishobora no kuza itunguranye bitewe n'ubwoba budasanzwe, uburwayi, ibyishimo birenze, stress n'ibindi. Ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma imihango iza bitunguranye. Niki kigaragaza ko iminsi y'uburumbuke yageze? Ni ikihe? Dukurikirane. Nk'uko twabivuze hejuru, iminsi y'uburumbuke irangwa n'impinduka ziba mu mikorere y'umubiri w'umugore bitewe n'uko iyo imisemburo iba muri we, imwe iba yiyongereye indi ikagabanuka. Ibimenyetso waheraho ukamenya ko uri mu minsi y'uburumbuke ni ibihe? Icya mbere ni uko ushobora kugira agaheri kamwe ku kananwa, munsi y'izuru se, mu gatuza hafi y'amabere, mu bitugu, cyangwa ukagira uduheri tutari twinshi ariko tunini ku itama rimwe. Ibyo ni ibimenyetso byose bishobora kukwereka ko uri hafi kujya mu mihango. Ibi ariko bishobora no kuba ugiye kujya mu mihango, gusa iyo bibaye umaze iminsi mike uvuye mu mihango, ni ikimenyetso cy'uko uri mu minsi y'uburumbuke. Musobanukirwe neza aha hantu nshuti, kuko hari benshi batabizi, hari benshi batabyitaho, kandi ibimenyetso biba byagaragaye. Alright, reka dukurikizeho urundi rugero. Ururenda rwo muri nyababyeyi rusa n'urukomera rukarenduka cyane. Ibi uzabimenya winjiza intoki ebyiri mu gitsina, noneho wazikuramo ukajya uzegeranya, ukongera ugatandukanya. Iyo ari igihe cy'uburumbuke ubona rurenduka, ntirucike ngo rutandukane. Izo ni ingero zo kumenya ko uri mu gihe cy'uburumbuke. Ubushyuhe bwo mu gitsina burazamuka, ufata igipimisho cy'ubushyuhe thermometre mu gitondo ukibyuka, utarakandagira hasi, ukinjiza mu gitsina ugapima ubushyuhe bwaho. Iyo ubonye igipimo gisanzwe cyazamutseho guhera kuri -0.4 za Celsius, kiba ari igihe cy'uburumbuke. Gusa wibuke ko hari n'indwara zituma ubushyuhe buzamuka nka malariya. Rero urwaye ntuzakoreshe uburyo nk'ubwo ngubwo, hari ubwo wakwibeshya. Alright, ibipimo murakomeje kubyumva, uko wakwimenyera igihe cyawe cy'uburumbuke urimo kubyumva. Ikindi gikurikiyeho, ubushake bwo gukora imibonano buriyongera. Muri iki gihe imisemburo irekurwa ituma ubushake bwo gukora imibonano buzamuka, ku buryo wumva wifuza umugabo kuruta indi minsi. Gusa naho twibutse ko hari ibyo kurya n'ibyo kunywa byongera ubushake. Uzabanze umenye niba
ubwo bushake butazamuwe n'ibyo wariye cyangwa wanyoye. Utazapfa kumva ngo ubushake bwazamutse ugire ngo wenda uri mu gihe cy'uburumbuke, birashoboka ko waba nabwo wariye imirire myiza izamura imisemburo. Yes. Reka tugere ku kibazo gikurikiyeho. Ibi tuvuze haruguru nibwo bizakwereka niba uri mu minsi y'uburumbuke. Reka dusubire ku ngingo nyamukuru. Igihe cy'uburumbuke nk'uko twabisomye nuko twabibonye, ni igihe umugore aba ashobora kuba yasama. Right. Ni byiza cyane kumenya ubuzima bwawe, ni byiza cyane kumenya imikorere yawe. Rero nshuti zanjye, dukomeje kubagezaho iki kiganiro. Ni Shata Mukazi, mwese mukomeze munezezwe n'iki kiganiro. Right. Ubusanzwe intangangore iyo ikuze irarekurwa ikava mu murerantanga ikajya mu miyoborantanga, ariho itegereza intangangabo. Iyo hashize iminsi 2 nta ntangangabo ibonetse ngo habeho gusama, ya ntangangore irapfa, hagashira iminsi igasohoka n'amaraso, ari byo yitwa kujya mu mihango. Byumvikana ko umunsi nyirizina w'uburumbuke ari igihe hasigaye iminsi 11 ngo ubone imihango. Ku bafite ukwezi kudahindagurika, kuwumenya biroroshye. Ku bafite ukwezi guhindagurika nabo hari uburyo bwabo bwo kubibara nk'uko turi bubibone. Twibutse nanone ko intangangabo iyo zigeze mu mugore zimara iminsi 4 zikiri nzima zitegereje intangangore. Dusubiye inyuma rero, uteranyije n'iminsi 6, intangangore 2 imara ikiri nzima na 4 intangangabo zimara iminsi 4. Ukongeraho undi munsi w'icyizere cyuzuye ikaba iminsi 7. Impamvu uyu munsi wongerwaho nuko hari abagabo bagira intanga zimara iminsi 5 zikiri nzima. Iyo ziri mu mugore zishobora kumara iminsi 5 zikiri nzima kandi ziri mu mugore. Dufashe umugore ufite ukwezi kw'iminsi 28 idahinduka, uyu mugore iminsi ye y'uburumbuke ihera ku munsi wa 11 abonye imihango, akageza ku munsi wa 18, ku munsi wa 18. Mbere yaho na nyuma ya tariki mbere yaho na nyuma nta kibazo kirimo. Ariko umunsi nyirizina igihe rirekurwa kuri we ni uwa 14, kuko 28 gukuramo 14 bingana na 14. Aho rero irekurwa ni ku munsi wa 14. Ufite ukwezi kudahinduka kw'iminsi 32, ni iminsi 32 gukuramo 14, ubwo urumva ni ku munsi wa 18. Igi rizarekurwa ku munsi wa 18 uhereye ubonye imihango, tugakuramo iminsi 3 bikaba iminsi 15, twakongeraho iminsi 3 bikaba iminsi 21. Yes. Iminsi y'uburumbuke izahera ku munsi wa 15 ubonye imihango kugeza kuwa 24. Mubibare neza. Right.
Ku mugore cyangwa umukobwa ufite ukwezi guhindagurika rero, we ntibiba iminsi 7 gusa, ahubwo birahinduka. niyo mpamvu buri wese agira igihe cy'uburumbuke yihariye. Rero uko bikorwa, iyo ubonye imihango iyo tariki urayandika, ubutaha yaza ukongera ukandika iyo tariki, ukabikora byibuze amezi 6 akurikirana, ugenda ubara iminsi iri hagati y'ukwezi n'ukundi. Gusa mu kubara ugahera ku itariki waboneyeho imihango ukageza ku itariki ibanzirizaho imihango ikurikira. Right. Urugero, niba imihango ije kuri tariki 17 z'ukwa karindwi, ikazongera kuza ku itariki 15 z'ukwa munani, uzaba uhereye kuri 17 z'ukwa karindwi ugeze ku itariki 14 z'ukwa munani. Ibyo iyo ubirangije ufata gusa iminsi yabaye myinshi n'iminsi yabaye mike. Niba wabonye wenda 29, ukabona 31, 26, 30 se cyangwa 22, ubwo uzafata gusa 22 na 31. Hari umunsi ukurikira uwo wagiyeho wa mbere n'umunsi wa nyuma. Right. Noneho kuri ya minsi myinshi uzakuramo 11, naho ku mike ukuremo 18. Right. Ku rugero rwacu, 31 gukuramo 11 bingana na 20, naho 22 gukuramo 18 bingana na 4, = 4. Ni ukuvuga ko uyu muntu iminsi ye y'uburumbuke ihera ku munsi wa 4 ahereye ku munsi aboneyeho imihango kugeza ku munsi wa 20. Agiye mu mihango tariki ya 17 z'ukwa karindwi, iminsi y'uburumbuke yazahera tariki ya 20 z'ukwa karindwi ikageza tariki ya 5 z'ukwa munani. Akoze imibonano hagati muri ayo matariki ashobora gusama. Right. Tubyumve neza. Agiye mu mihango tariki ya 17 z'ukwa karindwi, agiye mu mihango tariki ya 17 z'ukwa karindwi, iminsi y'uburumbuke yazahera kuri tariki ya 20 z'ukwa karindwi ikageza tariki ya 5 z'ukwa munani. Akoze imibonano icyo gihe yasama. Just mube maso aho ngaho. Ngibyo ibijyanye n'uko wabara iminsi yawe y'uburumbuke. Alright, turabakunda cyane rero. Uzajya ukomeza ukurikirana ibi biganiro, utanga ibitekerezo, kandi aho utabasha gusobanukirwa watubaza, watwandikira muri comment maze tugagusubiza, kandi nicyo wifuza kutugezaho ibiganiro turabyemera kubyakira, muduhe ibitekerezo. Welcome. Thank you so much. Yari Shata mu kazi mukomeje gukurikirana. We love you so much. Wonderful.